muraho neza yitwa Bukize ntabahaye ikaze niba ari ubwa mbere uhuye n'iyi video hano rero twungurana ibitekerezo y'abari ibijyanye n'ibitabo cyangwa se ubumenyi rusange ngo haye ikaze nizere ko uri buryoherwa uyu munsi rero ngo tubaze iminsi tubikora turimo turasoma ibitabo byanditswe n'aba auteur abanditsi b'abanyafrika nta kinini cyane ngenderaho mva ko ari ibitabo nyine byanditswe n'abanyafrika kugira ngo turusheho kumenya amateka yacu kugira ngo turusheho kumenya kwisanisha n'abantu bacu uyu munsi rero turasoma igitabo cyitwa Nairobi Heat iki gitabo akaba ari a novel yanditswe n'umwanditsi uturuka mu gihugu cya Kenya désolé akaba rero ari umusore witwa izina ryitwa Mukomo Wanguji akabavuka mu muryango w'abana 9 abenshi muri bo akaba ari abanditsi papa we nawe n'umwanditsi aho yanditse ibitabo birenga 3000 yageze aho ngaho noneho arekeraho kwandika ibitabo mu bihugu mu biri mu ndimi z'abanyamahanga ahitamo kugiye yandika ibitabo mu ndimi abanyafrika bumva n'umuryango utangaje cyane reka rero turihe kubijyanye n'umuryango wa Mukomo noneho tujye kubiri muri iki gitabo iki gitabo nakirekomanda abantu bakunda yego novo zijyanye n'ibintu bya crime ariko none ni igitabo nisangamo ni igitabo wisangamo umuntu w'ikirundi w'ikinyarwanda kuko harimo amateka y'abanyarwanda ukuntu iki gitabo rero gitangira ndavugaho gato yapi kugira ngo batere amatsiko muzajye kugishaka iki gitabo gitangira polisi yakira ubutumwa buvuga ko hari umwana w'umukobwa wishwe umuzungu kazi noneho rero polisi urimo hano Ismail aragenda Ismail atari twasomye igitabo cy'ubushize mu bitabo byashize ndi Ismail akaba ari umu black american akaba ari umu polisi akaba ari bujya gukurikirana ibyo enquête igihe rero ageze kuri ku rugo bamuhamagara yuko ari umukobwa wapfuye asanga umwana w'umukobwa bamushyize ku ma escalier yicaye aho ngaho none akasanga n'undi mugabo w'umunyafrika impamvu amenya ko ari umunyafrika aramuvugisha akambwira ati se bite byagenze bite ko mbona hano hari umuntu wapfuye nawe ukabura aha ngaha undi arambwira ati hano ni urugo rwanjye noneho akahita ambwira ati ariko aksa yawe ukuntu uvuga ushaka kuba utari umunyamerika ese urinde uwo mugabo aza gusanga ari umugabo witwa Joshua Hakizimana Joshua akaba ari umwarimu muri Madison akaba yigisha ibijyanye n'amateka y'u Rwanda cyane cyane ibyabaye mu 1994 noneho rero baraganira kuko abaje kumukoresha investigation ni igitabo giteye amatsiko kuko nagisomye amasaha makeye kuko ukuntu kigenda nyine activity ibintu birimo bigenda bigutera gushaka gukomeza kugisoma rero aza kumubaza ariko uko Joshua Hakizimana akamubwira ko atigeze yisha umukobwa ko nawe yamusanze aho ngaho akamubwira si byagenze gute kugira ngo umuntu aza n'umwana w'umukobwa mutereka aho ngaho tuze gusanga rero anyway Ismail aragenda agakora report yamara gukora report akaza gushaka identite nyine ya Joshua ndetse n'uwo mukobwa kimwe mu bintu nizemo ntari mbizi ni ukugira ngo burye polisi zibone amakuru ku bijyanye n'umuntu wapfuye umuntu wabuze ababo cyane cyane rimwe na rimwe babishyira mu binyamakuru rero baza gushyira inkuru y'umukobwa mu itangazamakuru ariko hakaba umuntu n'umwe uza kumuclaiminga avuga ati uyu muntu ni uwanjye noneho bakibaza cyane kuri Joshua kuko ibintu byose aba yaratanze uko aba yarasubiza ibibazo bisa nk'aho bimugira umuntu uri involved ariko bitari directement ku buryo utahita ubyumva noneho nyuma rero uje Ismail wa mupolisi w'umwirabura wo muri Amerika ari gushakisha ari gukurikirana ibijyanye na n'urupfu rw'umwana w'umukobwa aza kugira telefone iramuhamagara ikamubwira ati niba ushaka kumenya ibyaye n'umwana w'umukobwa n'urupfu rw'umwana w'umukobwa n'uwamwishe ngwino muri Afrika uwo mugabo aradecide akajya muri Afrika ahahura n'aba muri Nairobi ahahura n'abantu bamufasha sizuko nayobwira gatoya navuga nsa nkusoza kugira ngo muzasome iki gitabo nuko baza gusanga Joshua ari umu activist uba muri Amerika ni nka prize yabonye ni nk'igihembo yabonye cyo kwigisha muri kaminuza akaba yarafite foundation yakoze iyo foundation akaba yari ikoze mu 1994 aho abeshya ngo arukora abantu akabavana mu Rwanda akabajyana muri Nairobi rero bituma aba umuhiro kuko muri iki gitabo avuga ko uyu mugabo Joshua abagiranwa na Mandela n'abandi bantu nyine b'intwari mu gihugu rero kumushyiraho urupfu rw'umwana w'umukobwa kandi ari umuntu warukoye abantu benshi
kiba ikibazo nibiremire nibiremire ikintu gitoya kindi nasa nuvugamo nuko nyine hagenda baho urukurikirane bakagenda badekuva ukuntu Joshua atari a hero ahubwo ari umuntu wabaswe na no gutanga ruswa agenda ha abantu ruswa ngo batazavugisha ukuri ahubwo Joshua aba ari umukriminali ntagaba yarasobye abantu aba ari umukriminali ni igitabo cyiza reka ndekira aho ngaho muzagishake mu gisome abantu benshi barapfa ubona ukuntu kampani zaha muri Amerika zirimo zimwe muza supporting ga foundation y'uyu mugabo umugabo yari umukire cyane nuko aho kugira ngo batange imisoro muri Amerika tuvuge nka Amazon kuko abatubwiye ibintu bijyanye na Melinda Gates ibyo ngibyo abo bantu babafata imisoro ya bagatanze muri Amerika bakabeshya ko bayiha foundation iyo foundation abari yo kugira ngo babe amafaranga none bakagabana niba ari miliyoni 10 Joshua bakamuha enye undi mukurikiye bakamuha nk'eshatu undi Amazon ikongera gatwara nk'eshatu zabo simvuze ko Amazon ariko yashyizemo amafaranga yayo murakoze cyane mugura iki gitabo it's a really fascinating book ibintu birimo yeah it's a nice one ibihe byiza naho utaha dusubire bye.